n'iki ibyo bintu uvuze bijyanye n'imyambarire y'uburyo butandukanye bambara amapantaro n'abatayambara abapfuka umutwe n'abatawupfuka abashyiraho amadirede n'abatayashyiraho ndetse tubona n'abantu bambara neza cyane bambara ahantu hose bakipfuka hagasigara amaso imboni z'amaso zonyine yego ibyo bintu kandi nabo ni imyemerere yabo nabo ni imyemerere ibyo bintu byose birapfuye ibyo ubwabyo ijambo rivuga ko abantu bayoboka imana ni ikinyoma nta muntu ushobora kuyoboka imana ubaho ubundi mu by'ukuri igisobanuro cy'iyoboka imana ni iyoboka muntu ni umuntu uyoboka undi muntu mugenzi we njyewe nemera imana yatuyobotse ikaza kudushaka kristo yesu ubundi ni imana ubwayo yigize umuntu ariko igendereye kumukiza ubutagatifu ntabwo bushingiye ku byo umuntu akora kuko isi yabeshye abantu ko umuntu aburonkera mu byo we yakoze icyo ni ikinyoma gikomeye cyane Journey TV Show, living the gospel, sharing God's grace. Oh yes, reka nizere ko mumeze neza kandi nizere ko gahunda zanyu zose zikomeje kubagendekera neza. No kuri mpora mbifuriza kugubwa neza. Mpora mbifuriza ko mubona amafaranga menshi, amafaranga nicyo kintu abantu bakenera ari benshi. Kuko umuntu arabyuka mu gitondo cya kare kagenda ngo agiye guhiga amafaranga agasiga umugore yishakiye agasiga umubyeyi we akunda agasiga papa we akavuga atagiye guhiga amafaranga mwifurije rero kubona amafaranga mwebwe muyashaka abatayashaka nyine namwe ngombwa mwifurije kubona ibyo mushaka hanyuma ndizera neza ko mukomeje kugubwa neza mbahaye ikaze rero nanone kuri Johnny TV Show ni channel ibagezaho ibiganiro bitanga inyigisho inyigisho zitandukanye zo mu buzima busanzwe cyangwa se ubuzima tuba mu munsi ku munsi ndetse n'inyigisho z'ibijyanye n'uru rugendo tujyamo rw'abagana mu ijuru ariko ubwo abarijyamo bo ntabwo izo nyigisho ngira ngo baba barikeneye kuko baba baririmo cyane cyane nk'uyu turi kumwe ashobora kuba aririmo ntabwo rero akeneye inyigisho zo kuba mu rugendo kuko we n'ubundi yarigezemo ahubwo abandi batararigeramo nibo tugiye gusa nk'aho tuganira nabo bakumva ukuntu uyu nguyu yarigezeho ariko bijya binsetsa rwose uri kumbwira ngo wageze mu ijuru natekereza ukuntu turi kumwana ku isi nirirwa nirukanka nyine nkagira amatsiko yo kumenya ukuntu wageze mu ijuru sorry muratwihanganira hano turi arimo aracamo imodoka nivuzeho ni cyane kumva birakubangamiye abantu rero basaba kubatwara neza akantu kose ukirinda akabazo katerwa nawe bikamubangamira ariko navuze byinshi mbahaye ikaze mwese abadukurikiye ndetse n'uyu mupapa uri imbere yacu kuri kamera za Johnny TV Show nawe muhaye ikaze yatangira asuhuza abantu badukurikiye ndetse akanabibwira murakoze cyane ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mazina ndi mutagatifu Nzayino Frederic mutagatifu yego saint ugure muri abandi bitaba ba saint ni saint nibyo Saint Paul Saint Joseph oya ntabwo ndi bene nabo Saint Frederic ntabwo ari bene nabo bariya bafite ubutagatifu bushingiye ku byo bo bakoze cyangwa ku bigwi byabo hano muri iyi si wowe ufite ubwo bushingiye naho njye mfite ubutagatifu bushingiye ku byo Yesu Kristo yakoze urumva ko rero biratandukanye ese wemera Yesu Kristo cyangwa wemera Yesu Kristo haba Yesu Kristo haba Yesu Kristo roho mutagatifu cyangwa se umwuka wera byose ni kimwe n'ibinyarwanda bitandukanye ni ibinyarwanda bitandukanye yego abemera Yesu se ko bavuga ko ari abandi babatiza ku gahanga abemera Yesu bakavuga ko ari abandi babatiza mu mazi menshi kandi iyo myemerere ko ari imyemerere ibiri itandukanye wewe wemerewe uhe mwemerere muri iyo ngiyo ibyo byombi ni imyumvire gakondo baba babatiza ku gahanga baba n'ababatiza mu mazi menshi kuko byose nta gifite icyo cyamarira umuntu mu bijyanye no kwemerwa n'Imana kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo ni ingenzira y'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data nta mujyanye none se ko umuntu uri kukubwira ngo ko agomba kukujyana ko ari byo akubwira kubanza gukora ukubanza kwemera ibyo akubwira ukemera umuhamagaro we ukemera ko
niba usabwa kujya mu mazi menshi ukajyamo ukabatizwa kuko nawe yaraje arabatizwa iki ni ikimenyetso kigaragaza yuko tugomba kumufatiraho icyitegererezo niba yaremeye ko Yohana mubatiza yego akemera kubatizwa nta kintu wumva ko byari bivuze ku myemerere y'umuntu bishobora kuba byamufasha mu rugendo rwe gute uri kuvuga ngo ibyo byose nta kintu byafasha umuntu ngufite urugendo ibyo byose ni imyumvire ipfuye yishijyanye n'icyitwa iyobokamana abantu babamo ibyo ubwabyo ijambo rivuga ko abantu bayoboka imana ni ikinyoma ni ikinyoma yego gute uvuga ko ari ikinyoma se nta muntu ushobora kuyoboka imana ubaho ku mpamvu zo ko umuntu yarangiritse nawe ubwe ntabwo azi yaba ubwo ndi kuvuga ko umuntu aba mu mwijima ukabije cyane ahubwo imana niyo yayobotse umuntu kubwo urukundo rutangaje yamukunze ariko igendereye kumukiza ni nka zaburi ya 14 ku murongo nk'uwa kabiri aravuga ngo imana yitegereje abantu iri mu ijuru ngirebe ko muri bo harimo umunyabwenge uyishaka ngo bose bandurijwe hamwe ngo nta ukora ibyiza n'umwe ngo nta nushaka imana n'umwe ubwo rero imana niyo yadushatse ntabwo ari twe twashatse imana akaba ariyo mpamvu muri iyo nzira y'iyobokamana ubundi mu by'ukuri igisobanuro cy'iyobokamana ni iyoboka muntu ni umuntu uyoboka undi muntu mugenzi we akamuhindura nk'uko we ashaka uko wabitekereza yarangiza akamubyaza umusaruro akaba ariyo mpamvu ikitwa iyobokamana bakibamo nta n'umwe wumvikana n'undi buri wese aba afite uko yemera n'undi afite uko yemera ubwo buri wese akavuga ko ari mukuri n'undi akavuga ko ari mukuri ubwo ukuri kwabo kukaba kwishi iki akaba ari ikimenyetso cy'uko byose ahubwo ari ikinyoma none se wowe ibyo bintu by'iyobokamana udashaka kwemera wewe ubundi wemera iki njyewe nemera imana yatuyobotse ikaza kudushaka kandi ikaba yaratubonye biciye mu gitambo cy'amaraso Yesu Kristo yameneye ku musaraba icyo nicyo nemera wowe icyo nicyo wemera yego none se ubwo ubundi umuntu akubaje ngo ubarizwa he wamubwira ko ubarizwa he icyo ni ikibazo cyiza kuko impamvu mubaje icyo kibazo ndi straight yego mise nibaza ko byanga bikunda uravuze ngo iyobokamana ngo ni imyemerere ngo umuntu azaga akabwemvisha undi ngo akagira ngo yumvishe ibyo ashaka kumubwira ngo bitewe n'inyungu ashakamo kandi ubwo nawe byanga bikunda ibyo uri kuvuga bijyanye n'imyemerere y'ibyo nawe wemera yego kuko ntago ari wowe wenda wabaye founder cyangwa se pira cyangwa se inkingi yabyo nawe hari undi muntu wabikubwiye bivuze ngo ubwo nawe wabikubwiye yari afite ikindi kintu nta gushakaho wenda n'izindi nyungu agushakaho niba atari ariko mbyumva neza none se kuki uri kumva yuko aka kanya ibituma uri kudefanda ibyo byawe ukumva yuko ari byo bikwiriye ukabumva ko kudefanda ibyo aba baba defanda ibyabo nabo bidakwiriye niye mpamvu nyine kuko nari nibajije ni tse niba utari kwemera yuko umuntu ashobora kuzana iyo myemerere ngo yigishe umuntu iyobokamana nyine yamwigisha amufashe kugera ku nzira ijya mu ijuru kandi nawe uza baragufashe barakugira barakuyobora none ukaba wumva ko kuba ufite ahantu barizwa nibyo wemera nyine bikwiye kuba bitandukana kandi ukaba wumva ko ibyawe ari byo udefanda kuruta ibyabo badefanda nabo ni iyihe mpamvu we ituma yukumva ko aba babwira abantu iby'iyobokamana ari inyungu zabo baharanira umuntu akaba yakumva kumva ko utari guharanira izo nyungu urumva kimwe cyo aho mbarizwa ni muri Kristo Yesu nk'uko nibyanditswe Kristo Yesu agira adresse byanditswe bivuga ko abari muri we ntateka bazacirwa ni muri Kristo ntabwo ari ahandi aho ariho hose hafite izina runaka naba ari muri we noneho ahubwo igikomeye umuntu akwiye no gutindaho ni uko yakibaza nyine uburyo umuntu aba muri we ubundi muri Kristo Yesu ni he muri we umuntu abamo ryari ese ni hehe Kristo Yesu ubundi ni Imana ubwayo yigize umuntu ariko igendereye kumukiza
mbese muri make ni Imana yambaye umubiri kubwo urukundo rutangaje cyane yadukunze ariko yari gendereye kudukiza none se yego njye ubundi kwibaza ubundi iyo mana muvuga mwese mutandukaniyeho muramutse musanze tabaho mwabigenza mute iramutse itabaho nubwo nyine kuba umuntu yavuga ko itabaho bitabujije kubihari njyewe icyankijije mu mutima cyaba cyarampesheje kubaho nezerewe ndafite umutima umpagazemo nta n'undi muntu wankanga cyangwa nkangisha ibyo yita iby'Imana none se ubwo wowe uzanye ibyo wita iby'Imana cyangwa ibyo by'iyo mana yawe urimo none wowe n'ahantu unabera danje wanarengeje wowe niyita mutagatifu yego rwose n'urumva ko byarenze kuba wowe Fred tuzi birangira unabaye na mutagatifu noneho akandi kantu ndi kumvaga ari gutuma binazamuka n'ukuntu navuze ati abandi babyigirishijwe n'imirimo bakoze ariko we nta nubwo byanarinze kubisaba ko ari agira imirimo ukora ahubwo ngo niwe ngo ni Imana yabikugize ubutagatifu ntabwo bushingiye ku byo umuntu akora kuko isi yabeshya abantu ko umuntu aburonkera mu byo we yakoze icyo ni ikinyoma gikomeye cyane ubutagatifu bushingiye ku byo Yesu Kristo yakoze naho bitandukaniye urumva rero abantu babamwe ibyo Yesu Kristo yakoze sori kuba nkuciye mu ijambo gato ibyo Yesu Kristo yakoze ko nta muntu wigeze arobanura ngo mbikoreye cyangwa mbikoreye uyu nguyu kubera iki mubyemera mu buryo butandukanye kandi Yesu Kristo abikora hari abari bahari babireba akanagira n'ibyo abasaba ngo mukore ibi ngibi urumva ukwemera ko mu buryo butandukanye niko hakundi navuze ko ikitwa iyobokamana kuko iyobokamana ni inzira nyine mu by'ukuri navuga yashyizweho na shitani nkuko nabivuze mbere iburyo bwo guhindura umuntu nkuko ndabishaka kugira ngo amubyaze umusaruro ubwo rero abo nibo bemera ibintu bitandukanye naho kwemerwa n'Imana bishingiye ku cyo Kristo Yesu yakoze cyonyine ubwo abo cyakijije bemera ikintu kimwe ntago bafite ukwemera gutandukanye asubundi Fredy kamwibarize n'ikindi kibazo cy'amatsiko yego ibintu bijyanye n'iyobokamana bikunda gucanga abantu benshi yego ubundi ni ukubera iki Imana muvuga ko aba ari imwe kubera iki umuntu aza umwe akavuga ati njyewe ndi kwemereye imyemerere Imana irambujije kwambara ipantaro ifunze ubundi ti Imana imbujije gushyiraho umusatsi wa madred yego ubundi ti Imana imbujije kwambara imyambarire imirire ko ari nabagendera ku mirire yego imivugire nyine ibintu byinshi ugasanga hari ibyo bamwe baje bagahitamo yego nyine bikabitandukanya n'abandi kandi byanga bikunda igihe Imana yatsiraga ayo mabwiriza n'amategeko yabibatangira imwe muri rusange yego ubona bihera hehe biterwa n'iki gituma umuntu ashobora kuza ubwo reka mpere kuri wowe kuko namwe mufite ubwo agace kawe ubarizwamo kuko ntabwo wemera ibyo wenda njyewe nemera yego ko njye ntanye mfite ukundi mbyemera ariko nawe ufite ukubyemera ubundi ubona bihera he kugira ngo buri muntu wese aze yitoranyize mavuga ngo njye ngiye gushyiraho ibi hari ibyo nze ubuyo nabihera he kugira ngo wowe uze mwete njye ndi kumva ndi umutagatifu ibi nibi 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 ukabishyiraho nanjye nkavuga ni rero yego ubwo butagatifu ndi kubwumva ndi kubwumva ndanabwemeye ariko hari ibindi nawe utari kumva kandi udukwiye no kuba wumva ukanabyemera ariko wowe ugahitamo kunangira ukumva ko utabyumva ngo unabyemere ukanumva ko ni njye ubyumva uri bunshire urubanza ukumva yuko ubwo nyine ntari intungane ntari umukiranutsi ibyo bintu ubona bihera he bishingirwa biterwa n'iki ibyo bintu uvuze bijyanye n'imyambarire y'uburyo butandukanye bambara amapantaro n'abatayambara abapfuka mu mutwe n'abatawupfuka abashyiraho amadirede n'abatayashyiraho ndetse tubona n'abantu bambara neza cyane bambara ahantu hose bakipfuka hagasigara amaso imboni z'amaso zonyine yego ibyo bintu kandi nabo ni imyemerere yabo nabo ni imyemerere ibyo bintu byose birapfuye ibyo bintu byose nta kintu bimaze nta n'icyo bimariye ababibamo uko wakwitwara kose n'uko wakambara kose kubijyanye no kwemerwa n'Imana ni zero
hanyuma ibyo guhitamo rero ukavuga ngo ngende ajya ahangaha ngende ndajya mu gace ka urimo ako gace katemera ko ushobora kuba wakora wakumvika okay imana yabaremye mwese muri umuntu umwe yego umumama twaze tuganira kare yaravuze ngo Adamu yambwiye ngo Adamu ngo agikora icyaha ngo yarahagarariye umuntu wese yarahagarariye inyokomuntu yego niyo nicyo cyita yakoresheje yarahagarariye inyokomuntu yego bivuze ngo iyo nyokomuntu umuntu wese muri rusange uzavuka nuza ubwo uzagera ku isi gusa uzagera amahirwe yo kubaho azaba abaye umunyabyaha bite muri icyo cyaha koze kwiyo mana yakoze ibyo bintu kubyibyaha kuki itabikoze ngo iyo nyokomuntu nubundi bikorwe muri iyo nyokomuntu noneho umuntu wese ukora imirimo urikumva umuntu wese yemere Kristo umwe amuvuge kimwe nuko ndamuvuga amurebere mu ishusho imwe nuko ndamubona hakazamo ukuntu mu mutandukanya mutandukanya kubera iki kandi Kristo ari umwe ari nawe mwese muba muvuga kuko byanga bikunda iyo uri kuvuga Kristo ntago ujye uvuga uwo hasi nawe uvuga uwo hejuru undi yavuga Kristo avuga uwo hejuru ntajya avuga uwo hasi nta wundi muntu ufite undi Kristo atubwira wenda ngo ni uwo kuri uru ruhande cyangwa ni uwo kuri uru nguru mwese muba muvuga Kristo ariko mukamuvuga mu buryo butandukanye mu mutandukanyiriza iki ubundi nyine ni ikibazo kiracyari cya kindi ni ya myumvire n'ubundi yiyobokamana ariko mu by'ukuri impamvu iyo myumvire y'iyobokamana itandukanya abantu ni uburyo bwo kugira ngo abantu babyaze abandi umusaruro biciye mu cyo nakita ubwambuzi bushukana ariko bwitirirwa Imana burya no muri amashuri y'icyitwa za teolojiya n'ibindi burya nta kindi kigwamo n'ubwo bwambuzi bushukana bwitirirwa Imana noneho rero nk'uko warubigarutseho kubijyanye na Adamu Adamu nyine ni uhagarariye inyoko muntu ni uhagarariye umuryango wa muntu mu buryo bw'umubiri uwo niwe waruduhagarariye atsinzwe twese twatsindiwe hamwe nk'uko nubundi mu rwandiko rw'Abaroma nk'igice cya gatanu ku murongo wa cumi n'umunani aravuga ngo nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose baba abanduye bagatandukanywa n'Imana ariko bakanacirwaho iteka ubwo rero waruduhagarariye yatsinzwe twatsindanwe nawe akaba ariyo mpamvu n'ubunyacyaha bw'umuntu budashingiye ku byo we yakoze ahubwo bushingiye kuri uko gutsindwa ku waruduhagarariye ubwo atandukana n'Imana twese twahise dutandukana nayo ubwo rero bikaba bivuze ko icyaha n'abantu bacyumva mu buryo butari bwo bakacyitiranya icyaha ni kavukire icyaha ntabwo ari igikorwa umuntu yakoze uko gutandukanya rero Yesu umuvuga ko mu gushingira ku kwenda ko ibyaha byo byaje bikabuza bidatandukanya no kubwa inyoko umuntu buri wese akabyakira akabyitirirwa kuki uwo muvuga ari umwe ariko mwebwe mukamuvuga mu buryo butandukanye mu mutandukanyiriza iki abo mwiyobokamana nibo bamutandukanye mwese murabo mujye cyane ko twebwe ntabwo turabo mwiyobokamana mwe murabo mujye ahubwo turabo Imana yayobotse iradukize urumva biratandukanye cyane harabo Imana yayobotse hakaba nabayiyobotse urumva abantu barimo imigabane ibiri hari abashaka kwemerwa n'Imana bishingiye ku bikorwa byabo abo nabo mwiyobokamana abo ni abayobotse Imana yego noneho twebwe Imana yayobotse nubwo inyoko muntu yose yayiyobotse ahubwo umuntu akaba yaranze icyo Imana yamukoreye twebwe Imana yayobotse twemewe nayo bishingiye ku cyo Yesu ngo harabo Imana yaje isanga niba mbyumva neza harabo Imana yaje iyoboka ije isanga kugira ngo mbyumve neza n'abantu bene badukurikira babyumve neza ko njye mbana nabariza n'abantu benshi by the way yego ni byiza harabo Imana yaje isanga hakaba noneho n'abagiye basanga Imana nibyo ndi kushaka kumva abantu bose inyoko muntu yose Imana yarayiyobotse noneho hatabayeho ivangura abo rero bagiye bayisanga se bo bitandukanyije n'abandi abo ngabo bari kuyiyoboka mu kitwa iyoboka mana nabashaka kuyitera kudeta n'ubwo ngo abantu bicaye ari abagambiriye gutera Imana kudeta bavuga ati haguruka ku ntebe yawe ya cyami
abari twebwe tuyicaraho ijuru turaritsindiye kandi turitsindiye bishingiye ku mbaraga z'ibikorwa byacu bayihagurutsaho gute rero nyine kuyihagurutsa ubwo umuntu wumva yajya mu ijuru ajyanwe yo n'ibikorwa bye abari gushaka guhagurutsa imana ku ntebe yayo ya cyami akaba ariyo mpamvu nko mu byakozwe n'intumwa igice cyaho cya 17 umurongo wa 24 akwa n'izuba na kibazo riri guteza rasa neza umurongo wa 24 aravuga ngo imana kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi ntiba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu uwa 25 akavuga ngo ntikorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo akennye imana nyirijuru n'isi ntikorerwa n'amaboko y'abantu ahubwo niyo yakoreye abantu nkuko nubundi Yesu abigaruka nko muri Matayo ibice 20 ku murongo 28 aravuga ngo mwitekereza ko naje gukorerwa n'umwana w'umuntu ngo ahubwo naje gukorera umuntu no gutangira ubugingo bwanjye kuba incungu ya benshi ubwo rero kononekara kwa muntu kwamuteye kumva ko we afite ibyo yakora akemerwa n'Imana ariko nko muri Yesaya igice cya 48 ku murongo wa 8 haravuga ngo abantu n'abagome babuvukanye icyo ubwacyo cyo kuba umuntu yarabaye umugome kavukire cyahise kimugira umuntu utemerewe kugira ikintu azana imbere y'Imana yita ikiza nigeze kukubaza rero ku kintu kijyanye na address yego atubundi umuntu akubaje nka address yawe kuko uri kuvuga kuri aba bajyanye n'abiyobokamana harabo twumva ngo bari abadivantiste abakatolike abadeperi abo bafite address nyine bavuga bati byibuze n'umuntu agiye no kubashaka nkubu bakoze nk'ikosa babyitiriye aho babarizwa umuntu yamenya aho bakura mwego nkawe noneho umuntu aje kugushaka ubwo ndi kuvuga ngo aje kugushaka nshingiye ku myemerere ntabwo ndi kuvuga ngo aje kuguhiga ahubwo ndi kuvuga ngo aje kugushaka nko kuvuga ati asunda aba bantu bitwa abandi babarizwa he adresse yanyu ni iyi ubwo wumubwira ko uri nde uri umukinyine ubarizwa mu iyi adresse ni byiza cyane washaka yambariza muri Kristo yashaka kumenya uwo ndi we n'ubundi nyine ndu wera n'umuziranenge nkuko navuze mbere ko ndi umutagatifu umva twisunze nk'icyanditswe kiri mu Bakorosayi igice cya 1 ku murongo wa 22 uwo murongo uravuga ngo namwe abari baratandukanyijwe n'Imana kera yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo kugira ngo ibashyire imbere yayo muri abera muri abaziranenge ndetse mutagawa ubwo uwashaka yaza kubaza uwera umuziranenge ariko utagawa mu maso y'Imana ahandi yashaka kubaza ibirenze ibyo yaza mu mudugudu no mu kagari no mu murenge mbarizwamo naho akaba ariho ambariza mu buryo bw'inaha ku isi ubwo nubwo buryo washaka yambona none se iyo muvuga ngo uruwera ngo udakora ngo ago bitandukana rero n'imirimo ya kamere n'imirimo y'umwuka wera ubwo abadukurikiye basobanukirwa ubundi uwera ni muntu ki uwera cyangwa abera ni abantu bahamagawe n'Imana ubwo Imana yahamagaye inyoko muntu yose n'uyu munsi iracyahamagara bahamagawe n'Imana ibahamagaje ijambo ry'ubutumwa bwiza noneho imaze kubahamagaza ijambo ry'ubutumwa bwiza nyine uwumvise iryo jwi ry'iryo rarika ry'Imana akitaba nyine ahita amenya ko Imana yamugize uwera ariko ikamugira n'umuziranenge mu maso yayo tukiraho rero ubundi ubutumwa bwiza ni iki nkuko mu rwandiko nanone rw'abaromi igice cya 1 ku murongo wa 16 haravuga ngo erega ubutumwa bwiza ntabwo bunkoza isoni kuko ubwabwo ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa ngo aho ntihaba umuyuda cyangwa se ntihaba umugiriki iyo havuzwe abayuda haba havuzwe abisiraheli havuga abagiriki hakaba havuzwe abanyamahanga ariko uyu munsi abisiraheli n'abanyarwanda n'abandi bantu bose bari ku isi bose ni kimwe nta wuruta undi ngo aho rero ntihaba umuyuda cyangwa umugiriki ngo ahubwo muri bwo mu butumwa bwiza nimo gukiranuka kuva ku Mana
guhishurirwa. Noneho uko gukiranuka ngo umuntu akaguhabwa no kwizera kugakomezwa nanone no kwizera. Ubwo ikimenyetso simusiga cyuko ibintu umuntu yumvise ari ubutumwa bwiza. Kugira ngo nabantu nyine bave mu rujijo rw'ibintu bayobotse. Niba ibintu wumvise wise ubutumwa bwiza bitara kugiza umukiranutsi ku Mana. Kuko ubutumwa bwiza intego yabwo ni ukwizana gukiranuka kuva ku Mana. Niba rero utarabaye umukiranutsi kubwo kumva ubutumwa bwiza ntabwo ari bwo, ahubwo ni ikindi kintu kijya gusa nabwo umuntu aba yarumvise. Ubwo rero muri make ubutumwa bwiza ni uburyo Yesu yabaye icyaha ku bwacu. Nibwo butumwa bwiza gusa. Kandi nta cyaha yigeze akora. Kugira ngo natwe kubwe duhinduke abakiranutsi ku Mana, natwe ntacyo gukiranuka twigeze dukora. Kuko yabaye icyaha ntacyo kirimo Yesu. Na niko natwe twabaye abakiranutsi natwe ntacyacu kirimo. Ubwo muri make ni ingurane yabayeho ku musaraba. Icyo ngicyo akaba ari nacyo cyitwa kuvuka ubwa kabiri. Yego. Hanyuma nyine ubwo stiri uhise ubijyana nago inoshe no ku mirimo rero. Aha. Kuri ya mirimo nyine. Yego. Iyo ngishobora kuba igufasha kugira ngo ukomeze witwa ukiranuka cyangwa si intungane kubera yuko hari imirimo ukora nyanga bikunda. Reka tuganire. No kuvuga ngo Adamu. Yego. Yatumye nyoko umuntu wese yitwa umunyabyaha. Yego. Ariko Yesu Kristo aje akuraho cyacyaha kuko yarafashe ibyacyaha wakishyiraho. Yego. Twebwe tubabere. Nibyo rwose. Tuba tureze. Yego. Ariko nyuma yuko tweze stiri umuntu arahari imirimo yakomeje gukora ashobora kuba yamutandukanya n'Imana. Iyo mirimo irahari cyane agihari. Ntayibaho. Nta mirimo ushobora kuba nko nakora aka kanya ntandukanye n'Imana. Ukiraho ntabwo yabidukuyeho nk'aho Imana yabyirengagije ahubwo yabihaniye Yesu. Nyine ariko byanga bikunda igihe yazaga byari bivuze yuko ubwo umunya ubwo gukiranuka turakwakiri uwizera akemera yuko aya magambo ari ayukuri uwo nguwo niwe wahinduye nyine niwe icyo gitambo Yesu yitanzemo cyangwa se Imana yamuduhayemo niwe byari bigiye kugirira akamaro uwo wabyizeye hari uwo wabyizeye igihe yabyizeraga ariko hari indi mirimo ishobora kuba yamutuma kwa kwizera ko yagize akuvangira kambivuge muri ubwo buryo ni nk'urugero hari imirimo ishobora ntekereza ko ushobora kuba wakora ikagutandukanya n'Imana ari naho twahoze tuvuga tuti ikisengesho ry'umunyabyaha rirapfuye ese ko Imana yaje icyo cyaha kikatuvaho kamvuge kuri wowe kwanza Imana yaraje icyo cyaha kikuvaho kimaze kukuvaho usigarana gukiranuka kwayo iyo wibye iyo wasambanye iyo wabeshye yego iyo ni imirimo cyane ari imirimo umuntu yikoreye yamutandukanya na Yamana uri kuvuga nta nubwo ari ibyaha ahubwo ni imbuto zacyo ni imbuto z'icyaha none si imbuto y'icyaha reka nkubaze urubuto rwa avoka si ruba ari voka yego ubwo bivuze ngo rero iyo mbuto y'icyo cyaha none orde nacyo ni icyaha gute se gusambana ubwo abadukurikiye nyine bajye bajijuka bave mu rujijo gusambana ntabwo ari icyaha no gutobora inzu ntabwo ari icyaha uri kubyumva ni urubuto rw'icyaha urwo ni urubuto abantu bafata urubuto akaba ari rwo bita icyaha ariko sibyo none se ushobora kumbwira ute kuntu urubuto rwa avoka warwita umuwembe niba nyine ugutuje wambwira kuntu wafata urubuto rwa avoka ukarwita umuwembe ntago bishoboka nyine niyo mpamvu ndi kukubwira nti niba urubuto rw'icyaha ari ugusambana bivuze ngo no gusambana ni icyaha niba ndi kubyumva neza gusambana ni urubuto nyine ariko urubuto rw'ikizi rw'icyaha nyine icyaha rero icyo ari cyo icyaha si igikorwa umuntu yakoze twabonye ko icyaha ari kavukire ahubwo ubwo badukuye nago ndi kubyemera kuko dore impamvu ikavukire kavukire yabaye bigiye kwitwa kunshinga rusange aha handi ngiye utaracumuye icyo gihe nari nisanze ku byo ngiye kuzira ariko ntarabigize mu ruhare kuko hari uwagize igikorwa yakoze ubwo rero bivuze ngo ntago icyo gikorwa yakoze
ntago wambwira uti ngo ni kavukire we yabikoze abikoze ntawe yakoze igikorwa uri kuvuga ko yabikoze nkawo Adamu we yarakoze bivuze ngamaze gukora ntago nawe bamubaragaho ko yari kavukire kuko we na Imana yaramubwiye ati no kugikora nukirya no gupfuzapfa bivuze ngo we rero yarakoze yego niba yarakoze ntagahwanye nanjye wabyisanzemo bivuze ngo rero kuba inyoko muntu byanga bikunda kuba byarafatira inyoko muntu nuko hari uwatangiye akora bivuze ngo rero harakozwe ntago byari rusange ku bantu bose ngo ni inyoko muntu byatangiriye ari gukora none se kiri aho Adamu wumva bivuze iki bivuze umuntu nimba mbitekereza nawe rero uri Adamu nanjye nda Adamu aha ndamutse rero mbaye ndadamu bivuze ngo ubwo nanjye naba nkora ndabitakira inyoko muntu gusa nanjye naba nkora kandi twamaze gusanga neza ko kwa gukora nge ntari nakoze icyo gihe ari naho bampaye urugero rwiza ku mwigisha wa mbere twaganiriye arambwira ati reka dufate urugero rwa ekipe ekipe mu kibuga hajyamo abantu 11 ariko iyo abantu 11 batsinzwe umuntu wo mu Bwongereza watsinzwe n'umuntu mu Rwanda arababara yego abyitirirwe iyo ekipe yego bivuze ngo rero Adamu nawe akimara gukora icyo gikorwa cyitiriwe ngewe ekipe yahise itsindanwa nawe ekipe yaratsinzwe si byose imaze gutsindwa rero yego byitiriwe ko ikipe yose yatsinzwe ariko mu bigaragara hari uwakoze iki hari uwakinnye araduhagarariye uwo wakinnye rero ni nayo mpamvu rimwe na rimwe hari n'abamutera amabuye hari n'abamutwikira ingogo turi kubitanga mu rugero rwumvikana rw'iby'isi bagatwika inzu ye cyangwa bakamurakarira cyangwa se n'umukire akavuga mu gitondo ati ngenda kugurishije kuko wakoze iki kuko wansindishije ejo ugasanga baguze undi ugiye gutumika ya kipe itsinda minizi rero turamutse tujye kubifata mu ngero z'umuntu uhagararira abandi aka kanya ashobora kuba Adamu wenda yarakoze icyo cyaha ariko nanone Imana ikaba yaravuze bati kwizera kwa Aburahamu kwamuhanirizwemo n'iki kwizera ku Imana nyine kwamuhanirizwemo no gukiranuka Adamu we yarizeye bimuhanirizwamo no gukiranuka kandi twari twamaze gusanga ko nta mukiranutsi uriho akiranuwe n'imirimo ye ariko Imana iravuze ite Adamu we Aburahamu yarizeye bimuhanirizwamo no gukiranuka so bivuze ngo ntago kwa gukiranirwa kwa Adamu niba wumve byumva neza ngo ndashingira kuko waruvuze ngo icyaha ngo ntago ari icyo umuntu akora ngo gusambana ntago ari icyaha ni urubuto rw'icyaha ariko urwo rubuto rw'icyaha acyo ntarindi kumva neza ni ukuntu ushobora kudafata urubuto rw'ikintu nyine tukurikije ikinyarwanda nyine kuko turi kuvuga ururimi twese twumva iyo mvuze ngo urubuto rwa avoka ubwo biba bivuze voka muri rusange niba rero tuvuze ati gusambana ni urubuto rw'icyaha bivuze ngo no gusambana ni icyaha nge niko ndi kubyumva nyine ntago nakurenganyiriza aho ugeza wumva kuko umuntu n'ubundi atanga icyo we afite nta muntu utanga icyo bivuze ngo ashobora kuba ari n'undi nawe uri kugutera amabuye cyane uri kwihandagaza ubwo buryo busanzwe buriya iyo ufite umuntu unenga nawe uba ufite abandi bakunenga ariko icyo twivugira kirenze iby'abantu babamo icyo twivugira ni icy'Imana yahamije reka mvuge ngo ubwo wabaga umunyacyaha ntabwo wagiye ngo nugera muri Nyabugogo cyangwa i Remera uhure nacyo ngo muhurira nacyo mu nzira ahubwo wowe wisanze uriwe unisanga mu mibereho y'icyaha akaba ariyo mpamvu iyo ibyanditswe bivuze ko wari uduhagarariye yatsinzwe tugatsindanwa nawe burya ikintu gikomeye Imana ibivuzemo nuko ibivuze ngo nawe yuza kuba wari uhagaze mu mwanya nk'uwo yari ahagazemo ubwo twatsindwaga nawe atsinzwe wari gutsindwa nk'uko nawe yatsinzwe wenda narebo natsinde wabibwirwa n'iki akaba ariyo mpamvu rero kereka utari Adamu kereka utari umuntu akaba ariyo mpamvu hari ikintu wavuze icyo kwakira Yesu ntabwo twigeze twakira Yesu ahubwo we yaratwakiriye Freddy we ndi kubyumva ibintu uri kumbwira ukanyikoresheje ijambo ryiza cyangwa se ritari na ryiza ntabwo wandenganyirizaho ngeza ntekereza ariko nanone ntabwo nanone turi guhamya neza ko imyemerere yawe ari ihamye
Icyo ndi guhamya jyewe wowe icyo uri guhamya nk'iki Imana yakoreye inyoko muntu ariko nicyo wowe Fred uri guhamya nyine boretse wumve icyo ndi guhamya ni itangazo ndi gutanga itangazo ryawe iryo tangazo rero ubundi tangazo riba riri kuvugwa ariko riri kuvuga ibintu byamaze kuba tangazo rivuye ku Imana rivuye ku Imana ry'iki Imana yamaze gukora ariko igikoreye inyoko muntu akaba ariyo mpamvu rero kimwe bavugaga kijyanye n'iki Imana yakoze ubwo yadukizaga muri Kristo n'imibereho y'icyo kintu ubundi buryo Imana yadukijije ntabwo yadukijije ahari ifashe umuntu wangiritse ngo imuvugurure imugire mwiza yari mubi ahubwo abo twari bo kera barapfuye bapfiriye muri Kristo Yesu nkuko n'ubundi mu Baroma bice bitandatu ku murongo wa gatandatu havuga haravuga ngo iki nicyo mukwiriye kumenya nuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe cyangwa kubambanwa nawe bivuze ngo umuntu wacu wa kera yapfiriye muri Kristo kuko Yesu ubwo yabambwaga burya twabambanywe nawe apfuye dupfira muri we ahambwe turahambanwa Imana nibwo yibagiye umuntu wacu wayicumuyeho mu kuzuka habonetse andi mateka mashya Imana yaremye undi muntu mushya arazuka duhuza n'Imana niyo mpamvu rero ritangaza tuba turi guha abantu ngo baruhuke imitima nyine banezezwe n'iki Imana yabakoreye muri Kristo Yesu Freddy Karam nza tuzagirana ikindi kiganiro yego kuko abantu bose turi kuganira benshi yego na abantu bake ariko nifuza ko tuzajya tugirana ibiganiro byinshi bishoboka kuko ibintu tuba tuganiraho ntabwo ari ikintu ushobora kubwira umuntu mu munsi umwe nibyo rwose ikintu umuntu ahozaho ni ikintu umuntu yahora yitsaho yego ejo nuba ari n'akantu wari wibagiwe kuko byanga bikunda baka kandi ushobora kuba ari akantu kakwisobyeho gato ejo ukaba wakunguka ukigera nkanga bijya bikunda kumva wenda ngiye nitanze urugero anatekerezaga nk'akantu ariko mukanya nkaba ntari kugatekereza ariko nagenda nkahita nkibuka niyo mpamvu buriya uduce twinshi tuba ari twiza kugira ngo umuntu wenda yumve agace ka mbere aka kabiri aka gatatu kandi umuntu nawe uri kutwumva nagusaba gukurikira ikiganiro ntutarutse ngo cyangwa ngo gusimbuke ahubwo umva ku munota wa mbere kugera ku wanyuma niyo mpamvu turi kuhakorera iminota mike nibyo rwose ubashe kuyumva neza icyo mutumva mwandike muri comment icyo muri gutandukanywaho ne gutandukanyaho n'aba bantu batavuga bimwe n'ibyo turi kwemeranywaho mu bitandukanye hanyuma turi gusoza ni nka kibazo cyanyu ni ihe mpamvu yego wihandagaza yego akavuga uti gusambana ntago ari icyaha yego ngo gutanga amaturo ntago ari byiza ngo kujya gusenga ntago ari byiza yego ngo ubundi nihe mpamvu uba wumva yuko ibyo bintu nta kintu bimaze ese uba wumva igifite icyo kimaze ari iki kusuka ihandagaza ahubwo mba ndi gusoma amatangazo cyangwa imyanzuro yavuze ngo nuko ihandagaza sorry nubifata ukundi ahubwo mba ndi kumva ibintu uvuze bikomeye cyane bikomeye cyane ku rwego rw'uko mba numva ntaranabyumvaho nkibaza ukuntu ushobora gutinyuka ugakoresha ijambo rivuga ngo gusambana ntago ari icyaha nkavuga ko ari urubuto ngo gutura amaturo ngo ni urubuto rw'icyaha no gutura amaturo ahubwo ntago bikene ngo no gutura amaturo ni icyaha iyo rero uvuzijwe ibyo bintu nkurikije ibyo nanjye nigishijwe n'ibyo nabwiwe mpita numva ko wihandagaje niba wenda ariko kwihandagaza nyabwo ntabwo ari ikinyarwanda kibi keretse niba ndi kubyumva nabi ahubwo kwihandagaza ni nko kuvuga ngo ni nk'umuntu utinyuka kuvuga ikintu gikomeye ku rwego rw'uko atagakwiye kuba ari cyo yakabaye nkuko navuze ko ndi intungane nabwo ubyumviye hafi wakumva ko nihandagaje kandi intungane niyo nta niyibaho impamvu uretse Fred twicaranye impamvu ndi intungane nuko murya umuntu wanjye wa kera yapfiriye muri Kristo ariko tukiraho kuri icyo kibazo cyiza cyane ubashije utangarira ukuntu navuze ko gusambana atari icyaha ahubwo ari urubuto rw'icyaha muri Matayo ibice 15 ku murongo wa 19 Yesu we ubwe yarabisobanuye haravuga ngo mu mutima w'umuntu nimwe ibibi byose biba uburozi nimwo buba ubwicanyi nimwo buba ubusambanyi nimwo buba ibitekerezo bibi nimwo biba mu yandi magambo umutima w'umuntu ni uruganda rucura ibibi byose aho biva bikagera urwo ruganda rukaba rufite na depo rudepamo ibyo rwacuze ubwo ibyasohotse inyuma ni sample y'ibiri muri depo y'uruganda
akaba ariyo mpamvu urwo ruganda rusohora ibyiza rugasohora n'ibibi. Akaba ariyo mpamvu ibyiza by'umuntu n'ibibi by'umuntu byose ku Mana n'ibibi. Gutyo sinzi niba cyumvikanye. Nyine ngo ndi kubyumva uko ngo kuri kubimbwira ariko ntabwo ndi kumva ukuntu ibyiza by'umuntu n'ibibi by'umuntu. Reka ubyumve rero. Muri ya bibi 35 ku murongo wa 6 haravuga ngo niba warakoze ibyiza hari icyo uhaye Imana. Hagakomeza avuga ngo se ngo niba warakoze ibibi hari icyo uyitwaye. Ngo icyakoze ubugome bwawe bwababaza abantu nkawe. Ngo nibikorwa byawe by'ubutungane byagirira umumaro bene wanyu. Ubwo ibyiza by'umuntu n'ibibi by'umuntu, ibibi by'umuntu bibabaza abantu nkawe, ibyiza bye bikagirira umumaro bene wabo ariko gusa. Akaba ariyo mpamvu n'icyitwa ituro ry'umuntu wangirikiye muri Adamu. Muri Yesayi igice cya 33 ku murongo wa 3 aravuga ngo ubaga inka ahwanye n'uwica umuntu. Ngujyanye ituro ryababaye nk'ujyanye amaraso y'ingurube. Amaraso y'ingurube bivuze ikintu gihumanye cyangwa kizira. Akaba ariyo mpamvu Yesu Kristo ari we wabaye ituro, aba igitambo, aba n'umubabwe uhumurira Imana neza, nk'uko mu rwandiko rw'Abefeso ibice 5 ku mirongo yaho ya mbere havuga ko Yesu yabaye ituro akaba igitambo akaba n'umubabwe uhumura Imana neza. Ubwo umuntu wakifuza guha Imana ituro azayishyire Yesu, kuko niwe turo ritagira inenge. Ikindi cyose wayitura wagawa rwose. Icyakora waba ugituye umuntu nkawe mu by'ukuri akabara kwambuye, ariko akoresheje kimwe twavuze kuyoboka Imana ari ubwambuzi bushukana bwitirirwa Imana. None se Freddy, yego, okay, kamibaza mu buryo bw'ikinyabupfura. Yagiye kubibaza mu buryo buri straight, nyine nkajya nkubaza nka kwabona kubwira nti ndabaza yego umbwire oya, niba ari yego niba ari yego. Ariko umuntu wiba umwita iki? Umuntu wiba mwita umuntu uri gukora ibihura n'uwari we. Ni nka kwa kundi ingurube wayibona iri kwivuruguta mu byondo. Umuntu usambana umwita ya? Ni ingurube nyine iri kwivuruguta mu byondo ari gukora ibihuye n'uwariwe. Hanyuma n'umuntu ubwo bonisi kimwe n'abantu n'umuntu utanga n'amaturo. Mbese indaya iri kuri kadiraki. N'umuntu uri gukorera kujya mu ijuru uri mu idini runaka bose ni kimwe. Indaya iri kuri kadiraki. Yego. N'umuntu uri gukorera kujya mu ijuru bose ni kimwe. Uzi si impamvu? Erega ibyanditswe byera byose byabishyize hanze. Mu gitabo cy'umubwiriza ibice 9 ku murongo wa 2 havuga amaherezo y'abantu. Haravuga ngo amaherezo y'umuntu mwiza uboneye n'amaherezo y'umuntu wanduye bose namwe. Amaherezo y'ukiranuka n'amaherezo y'ukiranirwa namwe. Ngo iki nicyo kibi nabonye mu isi, ngo abantu bose bakiriho mu mitima yabo huzuyemo ibisazi. Ibyo ni ibyanditswe. Ubwo abantu bazajya banasoma bumve, ntabwo ari ibyo mba mpimbye. Yego. Hanyuma nyine ubwo bivuze ko yego twicare tudamarare, we gutura, we gusenga, ubwo muri make muri rya tangazo wari wazanye rivuye ku Mana. Yego. Wowe uri kumva umuntu yakora iki rero? Nta kintu umuntu afite yakora, ahubwo Imana yo niyo ifite icyo yadukoreye. Nk'uko n'ubundi byanditswe bivuga mu rwa 2 rw'Ikorinto ibice 5 ku murongo wa 19 haravuga ngo kuko muri Kristo Yesu arimo Imana yiyungiye n'abantu bari mu isi ngo ntiyabikibabaraho ubunyacyaha bwabo. Uwa 21 ukavuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ubwo rero gukora kwa muntu ko twabonye ko kuzira mu maso y'Imana, gukora kw'Imana kw'icyo yadukoreye muri Kristo nicyo cyaduhindukiye icyangombwa kiduhesha kwemerwa nayo. Ubwo rero abakozi nibaruhuke, Yesu yarabikemuye, ijuru ni impano y'ubuntu twahawe. Freddy wakoze cyane. Murakoze namwe. Reka tuzahure mu gice cya 2 ngo ibitekerezo by'abantu bazashyiraho, baba 10, baba 200, baba 100, abo bazaba bari bo bose byanga bikunda, n'uko nzi ko hari icyo bazatangaho ibitekerezo. Yego. Hanyuma
Nje mwakomeje kumva ndi kugenda mbaza nk'umunyamakuru yego ariko iyo turi inyuma ya kamera arabizi nanjye hari ibyo ngenda mubaza nibyo byanjye ku giti cyanjye ntemeranyaho nawe yego kandi biba byiza kuba kwemera uko wemera kuko iba ari kutubwira nawe niko abyemera nka Fredy nk'uko yabivuze yego nanjye mfite ukundi kuntu mba ndi kubyumva ubu bivuze ngo ubu ngubu nshatse nanamujyana no mu mategeko kuko yavuze ngo nge ujya gusenga nkanatura ubwo meze nka yanda ihagaze kuri Cadillac kubera yuko nayo byose ibyo ndi guharanira nta kintu bimaze byose ni kimwe n'ibya yandaye ariko nanone nkibaza mu muco nyarwanda umuntu ukora imirimo myiza n'umuntu ukora imirimo mibi nabo kubgwabo badahuye ni gute mu murimo w'Imana umuntu ukora ibintu myiza n'umuntu ukora imirimo mibi bangana akanyuma wenda tugasoreza ako niko dusorejeho ubundi gukorerana neza ni ibintu by'ingenzi cyane dukeneye n'abantu batwitaho natwe tukabitaho natwe tukiyitaho cyane rwose tukiheraho abarwayi kwa muganga tukabagemurira abadafite ibyo kurya tubifite tukabaha ndetse twaba dufite n'amazarenzi imwe hari ufite urara hanze tukayimuha ariko ntihagire ubihindura icyangombwa kimuhesha kwemerwa n'Imana ibyo ngibyo ni ibituma twibanira muri ubu buzima tubayemo hano ku isi tugirirana neza ariko icyangombwa cyaduhesheje kwemerwa n'Imana nicyo Yesu yakoreye ku musaraba cyonyine noneho mu gice cya kabiri nanjye nzaza nkwereka neza ukuntu ibyo ngibyo dukora haraho tugera bikaturengera ntacyo tuzabiganira Imana igomugisha murakoze cyane